Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Turi ku wa kane w'icyumweru cya gatandatu cya Pasika. Ubusanzwe kuri uyu wa kane w'icyumweru cya gatandatu cya Pasika, kuva na kera Kiliziya yahimbazaga umunsi mukuru wa Ascension. Yezu Kristo asubira mu ijuru, noneho asubiranyeyo kamere yacu yakujijwe. Umubiri we wakujijwe, umubiri we wazutse uje ikuzo. Ariko kugira ngo Kiliziya ihe amahirwe abakristo benshi na benshi bashakashakana Imana umutima utaryarya, ihitamo kuhimbaza ku cyumweru cya karindwi cya Pasika kugira ngo abenshi bitabire, kuko kuwa kane bikunze kuba umunsi w'akazi. Tuzirikane rero Ivanjili yo kuri uyu wa kane wa gatandatu wa Pasika. Ni Ivanjili ya Yohani umutwe wa 16 murongo wa 16 kugera kuwa 20. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati hasigaye akanya gato ntimwongere kumbona, ariko mu kandi kanya mukambona. Nuko bamwe mu bigishwa be batangira kubwirana bati buriya se aratubwira iki ngo na kanya gato ntimumbone mu kandi kanya mukambona kandi ngo ngiye kwa Data? Baravuga bati byaka kanya gato bivuga iki? Ntituzi icyo ashaka kuvuga. Yezu amenya ko bashaka kugira icyo bamubaza, arababwira ati murabazanya ibyo mvuze ni mu kanya gato ntimuzambona mu kandi kanya mukazambona. Ndababwira ukuri koko mwe muzarira ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Mwe muzagira ishavu, ariko ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo. Bavandimwe, iri jambo ry'Imana Ivanjili ntagatifu iri muri cya gihe cy'isangira rya nyuma, aho Yezu Kristu mu gusangira n'abe bwa nyuma arema rya sakramentu ry'ubusaseredoti n'ukaristiya, yabagejeho disikuru, ijambo rirerire abaganiriza, ariko kandi anabasezeraho. Ababwira iby'urupfu rwe rwegereje, ababwira ati mu kanya gato ntimurama mukimbona, ariko kandi mu kandi kanya murambona. Yashakaga kubabwira mu ncamarenga iby'urupfu rwe rwari rwegereje, ariko kandi akabereka ko mu kanya gato azazuka, ku munsi wa gatatu azazuka, bityo izuka rigatanga andi mahirwe mashya yo kuhaba kwa Yezu, noneho atari mu ntara imwe, mu gace kamwe, ahantu hamwe, ahubwo akabera hose icyarimwe ku buryo bwa Roho Mutagatifu kane mu bamwemera. Nibyo muri Matayo mutwa 28 murongo wa 16 kugera kwa 20 Yezu yavuze agira ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Yezu arababwira ati muri ako kanya gato muzaba mutakimbona, muzaba mutandeba, ari nkaho ari umwijima, ibura ry'Imana mu gihe cy'urupfu. Isi yo izishima. Ndababwira ukuri koko mwe muzarira mu gihe cy'umusaraba, mu gihe cyo gatanu mutagatifu, ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Ni ukuvuga abanzi b'umusaraba, abarwanya Imana, banyamurwanya Kristo, bazishima, bakubita agatwenge, bagire ngo birarangiye, bagire ngo urupfu rw'umwana w'Imana rurangije byose, ngo urupfu rushyizeho akadomo ku by'Imana byose birarangiye, mbese birapfapfanye, birangiye nabi. Isi yo izishima. Yezu yongera kubabwira irindi jambo rikomeye. Muzagira ishavu, ariko mu kanya gato rya shavu ryanyu ry'uwa gatanu mutagatifu, rya shavu ry'urupfu rw'umwana w'Imana muzaba mwarakurikiye, rizabaviramo ibyishimo. Kuvuga ngo ntago twakwishimira gusa guhimbaza rya joro rya Pasika, icyumweru kizuka, tutazirikanye ko byose byaturutse muri cya gihe cy'urupfu, byose biva mu musaraba, uburyo Imana itwitangira idukunda kugera ku ndunduro. Ntawahimbaza izuka atahimbaje urupfu. Yezu Kristo arabakomeza kandi akababwira ko izuka rye ari ryo ryonyine rizamurikira isi yose, rigatanga amahirwe ku bantu bose bahantu hose b'ibihe byose no mu mateka yose. Abashakashakana Imana umutima utaryarya bakazajya bayibona iri rwagati muri bo, kuko Yezu Kristo wazutse
ntakumirwa n'inkuta n'ibihe n'amateka, ahubwo agerera hose icyarimwe naho inzugi zifunze. Yesu Kristo aradukomeza, kuko Roho Mutagatifu uri rwagati muri twe, twahawe kuva kuri Pentecoste, ni Roho udushyikiriza Yesu Kristo, akaduha gusa nawe kandi akamutuza rwagati muri twe. By'umwihariko aho Yesu Kristo agaragara aboneka h'ikirenga ni muri Ukaristiya Ntagatifu. Ni isakaramentu riri muri Yesu Kristo ubwe rwose, mu bimenyetso by'umugati na divayi. Umuhawe neza, Yesu Kristo ubwe amubera igitambo, ifunguro n'inshuti babana iteka ryose. Bavandimwe rero, ntitugire ubwoba. Hari igihe natwe tugera mu bihe bikomeye by'umwijima, ibyago, ibibazo bikomeye, tukavuga tuti Imana iri he? Imana yaragiye, Imana ntikindeba, ntikimba hafi. Oya, humura, itonde, wihungabana. Nubwo wagira ngo Imana yaracecekeshejwe, nubwo wagira ngo Imana iracecetse, irareba, isubiriza igihe, isubiza uko ishatse no mu buryo ishaka, kandi twe duharanira gukora ugushaka kwayo, nayo ikaduha ku buntu uko ibishaka. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibya Nyagasani nyine Yesu Kristo iteka ryose. Mugire umunsi mwiza, twitegure bya hafi umunsi mukuru wa Ascension.